kuri uyu munsi nanone nakuzaniye abaye nakuzaniye abakinnyi b'amafilime bakomeye hano mu Rwanda n'abastar bakomeye cyane turi kumwe n'umustari ukina filime bita Fils mwamuzi cyane mwese reka dutangire tumusoza makuru Fils ni meza wanje umeze neza cyane ndashimira yani bogari hatari sana biraca muri biraca mu papa yes hanyuma iburyo bwanje naho ndi kumwe n'umustari nawe ukomeye cyane nta wundi ni nyina wa Mbogo amakuru ni meza biragenda cyane biragenda byahatari ari kumeze neza ntago bishyira nka mbere noneho filime zarazamutse cyane zarakuzamuye nawe urabibona nyine ewana ndabibona amakuru se yandi amakuru ni meza rwose mbese ni ibisanzwe Pascal agenda gute Pascal agenze neza twaridagaduye mbese twishimana n'abandi Hanyuma noneho reka tuganire reka dutangiye tuganire kuri filime mukora filime mukora nyina Mbogo watangiye kera ubona bigeze hehe biri kuzamuka birimo rwose birimo birongera byarahagaze ariko birimo ubungu biracaka kongera kuzamuka Hanyuma ni iki ubona kitari kugenda wenda uvuga ngo hari imbogamizi ziri muri filime dukora hari ikintu wenda kiri kutubangamira ku buryo kitudatera imbere cyane bihagaze gute impamvu ni uko hari abakinnyi mbese bamwe batari n'aha ngaha ariko buriya bari hafi kuza bikongera bigacamo hanyuma kuri Fils wowe ubona hari imbogamizi ziri muri filime mukora ku buryo wenda avuga ngo ntago zitera imbere cyangwa se ntago turi kuzamuka umunsi bigenda bimeze bite ikintu mbona imbogamizi ni ibintu bya pirataje abantu bamwe na bamwe bagenda bapirata ariko urebye biri kugenda bigabanuka ntago bikiri nka mbere ubundi nta zindi mbogamizi kubera ko ubundi twavuye ahantu habi ubu ngubu turi ahantu heza kandi biri kugenda bizamuka mbese filimi iri kugenda igana ahantu heza cyane hashimishije hanyuma fi hari nk'igikorwa ubona kuri wowe cyavuye muri filime ukora ukavuga ati wenda nakoze iki ngiki kubera aka kazi ka filime cyane rwose kubera ko mfite akabanza naguze mfite nibindi bintu byinshi cyane navanyemo kandi byiza cyane kubera ko ubu ngubu si nkikoro ndahumura muri iyi minsi cyane rwose nyina Mbogo nawe uri guhumura bimeze neza byahatari meze neza nta kibazo mfite hanyuma ari wana ngo wubatse inzu amazu warujuje ahantu hose bimeze bite narubatse inzu hariya iwacu hariya butarenge burambuka mu majyepfo mbese ubu ngubu ubu ngubu mbese ubu hari ibintu ndi kugera ntera imbere gutya bukebuke ariko hari abantu bibaza nk'iyo babonye nyina wa Mbogo kuva kera bavuga ati ko nyina wa Mbogo ubundi ni muntu ki afite umugabo bimeze bite abana bimeze bite nyina wa Mbogo ngende ubatse mfite umugabo n'abana babiri ariko nabo bakina filime oya baracyari bato ntabwo barakina filime ariko byanze kunze n'ibyo batoza n'ibyo bazakina nabo ngomba kubatoza umwuga bakazawumenya hanyuma noneho aka gace tunagasoza n'ubundi Fils tubabarire wereke n'abakunzi ba TV10 nka akantu ujya ukina nawe ukumva gahise kagushimisha uri imbere ya kamera uri gukina biba bimeze bite dukinire nk'akantu gatoya gahise kakuzamo ewana ndakwiyamye urumva nukanshingaho nge ntago nterinda urumva uzajya ushaka abandi bantu ujya kubeshyera urumva nkwiyame n'undi munsi kabisa karako ngako gaciyemo ako ni mu ni agace gato ka muye filime ni agafilime nimo ndategura aho umukobwa aza ambwira ngo namuteye inda hanyuma nkamushwishwiburiza nyine mu bwa ko atari nyenyanye noteri iyo filime yitwa gute fi iyo filime ntago ndayishyira ku mugaragaro kubera ko ndimo ndayikora nzababwira rero nimara gusohoka Fils urakoze cyane cyane namwe murakoze ariko hanyuma nshishikariza abanyarwanda kuri filimi yitwa Amaco y'inda iri guca kuri BTN hanyuma rero hari n'indi filimi yitwa Nyabingi nshyashya nsaba murakoze urakoze cyane Fils namwe hanyuma nyina wa Mbogo nawe none reka tugaruke gatoya bakuzi cyane ariko dukina nk'akantu gatoya umukunzi wa TV10 ahita akareba ku buryo avuga ati ni ibi ngibi kurya bameze kuri kamera ariko kanyo genda urasekeje koko ariko shamana wa mu mukunzi nkawe koko ubusa unabona umukunzi nkawe kanyo oya ntabwo namubona rwose ko ngenda ukunda cyane iyo ni muye filime iyo ni muri filime itwaranira kubaha yarasohotse cyangwa yagiye kuza iyo ngiyo ni ya filime ya mbere ya kera yakera kuko ndayibutse nuko mbagira ngo nibutse abantu akantu akinnye reka tugushimire nyina wa Mbogo murakoze cyane rwose nanjye kandi ndabashimiye nshaka kugaragariza abantu ko bagomba kujya bareba amafilime yacu ukabona icyiza tugezeho murakoze cyane namwe murakoze